No, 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 no. Ariko kize waretse uyu munsi tugakora amasengesho, dore ko n'Imana yatubabarira tukajya tubona ibyo kurya. Reba turiya duhoro tungahe dusigaye, nitwo twanyuma, uturya ko ari utwanyuma. Amasengesho tuzaturya ejo. Ariko nyawe waretse amasengesho tukazayakora cyangwa tukayakora twariye. Ubundi mu ijambo ry'Imana, Yohana 2000 Ugize ngo? Baravuga ngo nimba ugiye gukora amasengesho ntukabanze urye, uzajye urya nyuma uyarangije. Reka rero tuyakore, ahubwo tangira isengesho. Mana yacu, abazimu kandi bakera urakiranuka. Sira detayi mu izina rya Yesu ako nigufatira No, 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 wowe ndagukubita. Bantu mbwire nanjye simbijya simbica inyuma, ariko we ntaca inyuma, ndamukubita. Mana, turamukubita, utweze udutunganye, amen. Nawe senga wiyeze. Mwami Imana yacu urera kandi urakiranuka, ngoma n'igihe Yego, Mwami Imana. Waturinze Mwami, dore dutangira amasengesho. Oh Mwami Imana, udufashe. Ni wowe, ni wowe, ni wowe ubiriye, ni wowe.